Ariko Mana ganje, uyu munsi rwose Pasikari nawe yambihirije. Pasikari akagera nka buri kintu cyangwa umukunzi wanjye, abandi bari kujya imiceri, njye ndaho ndi kujya akajumba. Pasikari nawe yaje mu gihe kibi pe. Ku Mana yanjye, Pasikari nawe. Akanyaga we. Ego Agwero. Ajya uzi ko munsi ari kuri Pasika. Umva mubyo ariko. Yego sha. Yewe, mfite umukunzi kandi ngomba kujya kumureba, ariko nabuze ikintu namushyira, namuha iki, Imana? Cyamo akava vuba se. Pasikari uri kureba namwijimye. Nyine n'umunsi uri kuri Pasika, ndabizi neza cyane. Ahubwo chéri wanjye njya kumara, ndamuha iki? Mana ganje, Pasikari yajyo. Sha mwambwa, ndi kwihuta, ndamuha iki? Ntabwo ndimo ndakumva gacana. Imijumba yakunize nyine, mbwira, ndamuha iki uno munsi? Manza wumve, Pasikari sha yaryoshe, avuta kimara wagahanga nyine. Reka sha. Chéri wawe umutima wako gaswara sha. Wapi, iki kintu cyo kurya n'umunsi ndamuha. Ah, cyo kurya, okay. Ubundi uraba umwijijije Pasikari, uhita ugenda uhita umushyira aka kantu. Ariko oya, nanone da ha. Arambwira ikintu ndamuha uno munsi. Reka nkubwire. Enda ugapfunyike neza. Aba ari kuza kumuha. Ariko akira mwongeze sha. Tubirisha. Oya, buretse, buretse, buretse. Enda sha, enda wowe utumuha. Umva, arakubwira ngo chéri rero Pasikari uramunkoreye pe. Cyane. Umva Pasikari, reka nze nkuhatire, ndaguha twishi. Wagira ngo si ukoze. Ngaho jenda wowe, uragaruka umbwira ko imiti yakoze. Kampfunyike neza. Utagata. Pasikari ndamwizihisha uno munsi kabisa. Uruta imbwa ndamuhamwa. Naribi, naribi sha. Urakoze. Jerayo. Hararara, Pasikari ndamwijihije rero, njye kabaye ubu mu bakire bahumuze, ariko njye ndi ku kijumba da. Makanya. Ah, Danizo. Meze Oya da. gutera. Ah, ni sawa cyane. None si uyu munsi, noneho uyu munsi sinzi ukuntu birangendekeraga. Uyu munsi nyine nose nyine ni kuri Pasika, mfite agafone ndi kugurishaga, uri kumva? Mfite phone ndi kugurishaga nyine, se urampa amangahe ngo niherege umukunzi wanjye? Ako nanjye rero naje gutandika amabya ku muhanda witwandimo. Ese ufite amafaranga? Mukanya ndataha, abantu mwese muri kuza munakira Pasikari mwetese n'ibitwe. None se nyine niba udashaka kumpaga nyine aga Pasika, ubwo urumvaga biravamo. Ahubwo umva man, ujye kureba ndetse cyangwa Kurudina. Wapi. Ni kurebana. Ah, nana se uramu, ah, nana se mana. Wapi, umva se. Nyine ndavuga wa wundi, uri kumva? Ndimo navuga rwa gundi wo kwa Nuza, kwa Kazungu. Kwajya kwa Ngundima, kwa Nuza. Hari abaturanye no kwa Rutayi. Wa wundi wo mu micanga. Mu mica iyi gusha. Iyi Uriya nawe ndamwumva. Ahubwo rero umva bro, kuko dore umuti ngiye kugukoreza. None se bazi na wiwe nana wawe bimeze bite? Nana. Supposed to hear this. Ah, nana buretse nanjye mukanda ajya kumureba, ubwo so kwanze ko ari uwanjye, maze wumve kandi ugiye. Ese nyine none se ntabwo ubizi yuko nyine baturanye? Ndi kuvuga rwa gundi go he. Wa wundi wo hepfo baturanye. Baturanye. Nanjye ndajya kureba wa wundi rero. Ahubwo Rwa gundi gundi. Ahubwo wakira uze kuza guhituma ako kajumba. Ye, unkoreye Pasika gamwa. Oya so aho umva se. None se agusigira nyine nganyongera. Ubundi baravuga ngo uguhaye arakongeza, reka nkongeze n'aka ngaka. Aka ngaka se? Mm. Utu tubiri. Pasika, umva, uraba umwijihije neza neza. Mbese Neza. ndagendaga ndamubwiraga ngo iki? Ndagenda ndamubwiraga ngo iki? Ndamubwira ati chéri rero. Ndagukunda. Asama sinzira nkubwire wa gatumba we. Ba. No gatumba wese. Ko nzi yuko ari igitutsi mama yanyitaga kera. Oya. Ugahita umubwira ati gashino k'urupfu rero chéri, reka nkubwire. Asama hano. Umva se. Nkwereke. Reka nkubwire, ndahita mubwira ngo udapfa ntakajye, uri kumva? Ndamuhita mubwira ngo udapfa ntakajye. Ahubwo weho simbukirayo. Eh. Nanjye mu kanya ndajya kureba wa wundi sha. Ahubwo se niza kuri ako kantu nanje nkahate da, ahubwo se nyine dore tube turanaganiraga ukuntu nyine uraje kumureba. Oya sha, wasanga unakima karyoshye utembere. Pasikari namwijije abaturage bo muri hajya muri uno mudugudu nuwe. Muri kuno mudugudu ni Kavumu hari. Oya sha, umudugudu wa Kamunyonyo. Ni Pasike na. Pasikari araryoha. Nga tunyaru shawe. Akurumba wanyongeraga nk'utundi nka tubiri da. Ha, dore uko uza n'ibyo bijaba wagize ngo nibiba byaguzwe sha. Apart we hear of this. Reka nkwe. Wowe urimo uraza wasama n'ibijaba uje kuzabura. Umva se nyine, reka nkubwire, kuzumva twumvikana. Ha. Ubona mama wawe yambwiye, kumva. Ngasama shasha, sama ntakoye. Mama wawe yambwiye. Cyamaze no gutegera tuwarete, ubwo rero ha. Umva se nyine, reka nkubwire. Eh, mama wawe ndakumva. yambwiye ngo, uri kumva, Yes. ngo nudacyura amakoroni guno munsi, ngo ntabwo uraramo. Ntacyo hombwa mwa hombwa, ndimo ndakumvaga cyane. None se ntabwo uzi yuko ejo kuwa mbere hazaba konje? Eh. Ngo ejo kuwa mbere se subizi ko hazaba konje? Hazaba. Ngo yaho simbukiraho n'urusatsi ruri, simbukirayo ujende nyine uhita umubwira. Ese kuvuze n'urusatsi ubu ntabwo nabanza kubwogosheshaga? Oya da. Iyo ngizo ni furusheri woka matuza ni furusheri, ahubwo wowe simbukirayo umwana udasanga asimbutseyo, yari yabwiye ngo uyu munsi arajya gusenga. None wowe urusatsi rwiza rwanje ni rwiza rwanje. Eh, ahita agwamo na bizu sha. Noneho reka kanyaza iminwa. Ngo mvuzemo umusatsi, mvuze ku minwa, ko mwagiye mwumvura. None se umbwiye ko ari amabizu mu musatsi? Wowe genda, ibindi urakora ndagusangayo sha. Ko nawe ariko nyine ubu nyongeye nk'ikindi kimwe. Ah, kongezwa amabyi akore. Haka ibisambo nkamwe narababonye gusa nyine nakundi, reka apfe kumushira nyine iyi Pasika nyine nakundi. Eh, ntari ibipasikari uraba umwijihije mwawe. Ah, Pasikari sha. Ah, Pasikari uno munsi yaryoha ndakapfa kapfa, Pasikari yaryoha cyane Pasikari. Bakaye. Eh, kweto. Ah, nuko sero nuko. Mbe nicaye. Ah, Rebe ko wicaye. twamena aho mwata. Burazurinda pilawu. Ubona ariko bose nta mana yo guha sheri wamara uyu munsi nabuze iyo mu. Akoza abantu bose baciye hano bari kunsaba izo mana umwana. Danizo atima imana, Agwero atima imana, uzi ikintu umuhaye? Ntanagiye mbaho udushishwa ca. Uzi ubwo wagize ngo mbese ubwo uragira ngo ngufashe iki mwana waje? Igishishwa cyokora wenda igishishwa, ariko nawe wabarekera. Ubwo ushaka nk'aka gasatsi? Cyokora. Ah. Byaba ari byo nk'ako. Ariko rero nanjye narebye ndavuga uti no kugira ngo njyewe njye mu rugo ndye imiceri, kandi imiceri mpora nyijya buri munsi n'amanyama, ndavuze ati reka nkore Pasikari ndi kumwe ikinya mu kijumba. Ah, Niko bimeze ariko ahubwo. Banamwijihije. Wareba uko wambaye iyo ndashirashira iwanjye da. Ariko buriya kweto rero. Yego makanya. None se ko uyimaze uri kubona ubundi amuhiye? Ah, do. Nicyo cyane kubona ari na byinshi cyane. Pasikari aracyahari da. Ahubwo wewe reka nze mite ngira mite nkwa wita umushyira, akira nyine wowe umushyira. Ndayimutegurira neza ariko. Mbese kurimo kwimarira mwa? Iranaryoshye ariko sawa kagende. Naribi kweto, wowe uraza ubwi ako se ugiye kwananara? Cyane. Gusa abantu bose muri gucana mugiye kwanana ako naribi. Ni ukwanana nyine. Eh, kwa nunu. Eh, Eh. kwa nunu. Wari ubicuritse, sawa, eh, naribi. Ariko mana njye ibi ngibi ntabwo byaba, mbashiri banjye bose mfite nkabura n'umwe Pasika yagera nkabura n'umwe uri kumva mana. Eh chéri, Pasika se kwageze ntabwo wampa? Eh, uze nko mu kanya nka saa 11. Eh, nta kibazo, nsanga mu rugo garundi. Eh, arota nizo. Eh, ko Pasika yageze se ntabwo wansanga mu rugo ukankura ka Pasika? Eh, uze nko mu kanya na mu rugo uhari. Eh, okay, uhamagara undi. Eh, kweta chéri, aro kweta. Pasika nkora ka Pasika ko ndi mu rugo njye nyine, ko ndaguhara tukajya no mu cyumba. Uri umurarizi wa hano? Ujye kureba chéri wawe. Uje kureba chéri wawe? Chéri wawe se ni? Ni nanada. Ariko aka ni akumiro noneho ngiye naranuwe. Ubwo se ko ndi kubona uri kwigira cyane, usigaye uri umukozi wa hano se, ukora hano mbimenye? Man, ngiye hano man, haba chéri wanjye man, ngiye ntukabitinde, uri kumva? Chéri wawe hano se ko nzi ko ari umukobwa umwe? Rwose. Chéri wawe se yitwa ngo ikira? Hari igihe wenda baba barazanye n'umukozi, ntibyumve neza. Mbese njyewe uzi yuko ngiye natereta akaryasi? Ntose yitwa ngo iki kutari kumbwiriza? Yitwa Nanashaje. Uvana ubwo burya aho ngaho. Uri umusazi mwa. Se ngaho noneho unyise n'umusazi. Ibisazi ufite bakujyanye rero hakiri kare. Hako mwana, hako ko wibagiye yuko hari uyu munsi ari kuri Pasika. Nga Pasika, ibyo bya Pasika ntabwo bijya. Ngiye kureba umwana musaniye n'Imana. Byamaze, byamaze. Byamaze, byamaze. Muzaniye impano. Mbona tigeze Ese mbona ufite bijya. ayahe mamano? Ufite ayahe mamano ra? Uzi impano ufite? Ufite ayahe mamano? Nayikuye mu ndege. Hako muransetsa ngo mu ndege? Wewe indege usibye ubebe, ahubwo indege usibye kuyibona mu kirere gutya igenda, hari ahandi wari wayibona. Mbese ye Akanakumva ndebera ukuntu uba wimereye we, ngo Imana ahubwo se weho Imana. Usibye igipesi cy'ishati. Chéri Nana, chéri Nana. Iki se cyo giteye giturutse he? Ariko basha bari mwabaye abasirikare. Mbese nyine ni sécurité. Nanjye umva se. Icyo bavuze ke? Turi kujya aho ngaho, hano uri kujya hehe wewe? Ukundi kubona uri kuza wiyemera n'ibiki byose, uje gukora ikiranga. Numvishe uri kwita izina na wumva barakukubita. Ngo chéri Nana, chéri. Ariko Ngo se reka nkubwire, wari kuza wivugisha ngo chéri Nana, Nana chéri wawe, chéri shirana n'agaharuguru. Nshobora kugukubita ibyo uri iryo zina uri kwivugisha. Ariko rero reka baje babwire buriya. Umbwira. Ako kweto wibagiwe ko nkwaye akaje hafi. Oya, uri kujya he? Ako se Danizo, ntabwo wibuka ko rwo Iki? Nubwo nabona ngo waye kumana umwako. Ako shati we, tubyihorere ibyo by'impano wambwiye. Nibyo tuzajya dusangira abagore no Ibyo by'impano wambwiye. Reka Ariko nkubwire. Danizo, wumva nyine uri kureba Ushaka kurwana nanjye se? Ako rero umwana twabyorosha. Gutera igipfunsi gipima tuni, uri kumva? Oya. Uri kuvuga ngo ufite icyuma, hano mfite igipfunsi. Akoze. Bikozemo beto. Ako kutureka amaze babwira ubu igihe nimba cyo kurebera chéri wanjye. Oya, shaba usubiye inyuma. Ariko rero Ah, reka nkubwire, bivuga harimo na metero. Oya, ndi kwibaza. Oya, hari igihe wenda baba barazanye undi mukozi Wari ibyo witwa koko. Nana. Nanjye Ibyo ntibagiwe. nabyemeye, ariko nsanze hari uwo neretse. Nanjye nibaye. Ntako njye, oya man, busubiye inyuma. Nawe ndi kweto natutara buriya kweto twebwe buriya. Uri kwigira mugabanya akavuyo abana ni Danizo nikireke kingura sa. Uri kwivugisha. Oya, nakingure, kingurana na. Ese nyine ko musakuza? Oya Danizo, nanjye nibyo nari nategereje, nibyo nari nategereje buriya. Ako shajya wi wowe waturutse ruguru ibi kwatira. Ariko rero buriya reka n'ubundi ni ngewe kingura sha, egera hano inyuma. Turebe umuntu arahobera mwa. Mwabi. Ah, Nana. Apart we have this. Kuba nundebera. Mbe mbaretse manze ni Ako yari ngewe. Ha, yari wewe. Yari ngewe sha, ni ngewe. Ubonye atari njye yaraje ari kureba. Ngamwe ube musigana nabi. Danizo rero buriya nanjye nibyo nibazo. Ntabwo nanjye nyine nibyo ndi kwibaza. Komeza aho ngaho. Gerageza urashobora akazi muri chéri wanjye. Kweto, injira. Kweto. Ndaje mwereke. Umubyinagaze mwawe. Ikene buretse yewe ndaje mwereke. Genda. Ah, Nyine rero. debe. Apart we have this. Wazindutse karanyashaka. Ntabwo urabishobora. Ntabwo rubishobora. Danizo ntabwo Ntabwo urabishobora. kibishobora. Nyamara nabivuze, kiriya ni ikibwa, baragiterera ibiti. Kiriya ni ikibwa burundu. Ndakizi nanjye. Ego baba ba bantu ni do babirangije. Nawe twaje agakingirizo. Erega we kuri nyarubwana, dore ngaka sha. Umva nyine ugakoresha neza n'ifono zanjye njye nanjye gutanda gakora ibi. Mukina urembwa wewe igiceri kirimo ra. Uriya mukobwa afite yanjye nisiga n'akaparufe n'agaperisuke nkihumuriza. Nabonye kandi nisiga ubukarito mwana bw'umutuku, ibi byenda baba akora kumutara ntabwo mwari mwarangiza. Burya rero ni akazi ushoboye uriyemo. Yanze kumuha Nakubwiye nibyo. Pasika. Nakubwiye nibyo, nakubwiye. Injira rero kuko ushoboye akazi. Yego sha, ak'imbwa karashobotse, ndebe nawe sha. Ak'imbwa kashobotse se uriya warabishobora ra? Ego mama rero Daniza we, ego n'amapantaro yavuyemo. Ndebe ko uriya mwana ha ako mwagize vuba mwana sha mukaza mwa. Ha, iki ni mu wangu. Urandoreye inyana y'intare nta n'akazi ishoboye no kubona izamba mu kanwa. Makanyaga we. Makanyaga, nawe winjira turebe. Shenda sha, ni wowe ugezweho, urabubwira sha. Apostle, we have this. Ngiye kwinyarira ku mana yanjye abanyungura umuhanga wa gavambu nuta mana yanjye, ndi kumva ngiye kwinyarira. Tuva tugenda ugabanya amagambo. Ii, reka nzijye kunyara mana we, ngenda kwemeza sha. Gusohoka nawe nta kazi ushoboye. Urandorera kuko kwibirishwa ibyuma. Ariko rero nari nagerageje. Ibyo si bibi. Reka twongere mwana. Nta n'ikintu utakoze uko mu kazi. Reka twongere mwana. Nta kintu wakoze mbere. Ase munzanye ibi byunzwe natakoze. Nta kintu wakoreye. Ariko mu mana ya ntabyivuyemo. Aho yewe, kanitahire n'amanyabu aho aho rororo. Nta kintu. Ariko aho ayo. Kubigenza ibipfunsi. Ubaye iki? Ubaye iki? Ariko rero nkuru mana yanjye. Ukeneye icyuya se? Nicyunzwe no muri bogisa byageze. Uvuye he? Mvuye kwa wa mukobwa ugiye se mbwa. Nanjye kwa shawa ngenana no munsi. Uzi bino munsi yakoze bonane mbonye. Bonane pasika wasinze mwana. Pasika arega arapaye birananira. Oh. Aha reka ngo uribwa. N'icyunzwe cyaje nayemo icyunzwe yewe. Vuga n'ikintu. Nawe niko gerayo. Reka ngere. Uraza kumbi ayo gerayo uraza. Kubigenza ibipfunsi. Barangije. Barangije. Hey, simutunganyirije. Yaratanguse nawe ushobora akazi vuba twongeye. Ih, nito- Apostle, we have this.